Haleluya. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Uvugira haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Okay, nagira ngo uyobowe n'umwuka w'Imana. Ahaguruka dusengera Imana dutangire amasengesho yacu. Amina. Amen. Uyobowe n'umwuka w'Imana ahaguruke adutere ishengesho rirerire rigomba kugera kuki ku Mana. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Twicishe bugufi twiyambaze uhoraho. Haleluya. Haleluya. Data wera uri mu ijuru, turakwinginze turagusabye umanukire ubu bwoko bwawe buteraniye aha ngaha kugira ngo ibyo tugiye kwiga mu ijambo ryawe bimanukire kubaka imitima yacu. Mena. Data wera ukomeze kutwiyoborera. Ndagusabye twize mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Haleluya. Yesu ashimwe mukobwa. Yesu ashimwe mugabo. Yesu ashimwe mu mama. Haleluya. Yewe we. Witeka Imana bane nawe. Uko byanditswe muri Yeremiya. Arongera avuga ati bwoko bwanjye nimuhurikiye uzabarushe. Amen. Haleluya. Nzamuruhura. Ndafashijwe. Amen. Amen. Arongera aravuga ufite ibibazo noneho bimuremereye ngazanyegere ibyo bibazo by'urumbikemura. Turafashijwe. Wizeye Uwiteka Imana navuge ngo amen. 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 Vuga ati bifite imbaraga. Bifite imbaraga. Yesu we. Haleluya. Amen. Gumamo. Twafashijwe. Arangije aritaba hejuru ku musozi w'Getsemane aravuga ngo bwoko bwanjye sinzabasigaye impfu. Amen. Nzaba ndi kumwe nawe. Amen. Amen. Hari ufite ibibazo bimuremereye. Hari uwaba yaraye atariye ariko uyu munsi agiye kugira ijambo ry'Imana kandi umuntu witwa Shamamba muno n'indi mwitore. Haleluya. Nguyu. Shamamba nguyu. Yesu ashimwe. Ndahimazwe. Dansira. Ndumva ijambo ryitwa dansira mu mutwe wanjye. Wanga nkumva. Dansira mana. Daforoza ye. Daforoza ari hano. Daforoza. Dore nguyu. Hari ibyo ndi kubona imbere yawe. Ingwa na Akira umugabo. Ayiwe Imana ishimwe. Ndamwakiriye. Ongera. Haleluya. Umugabo. Shamamba. Yesu ari kumwe nawe. Amen. Amina. Imana iguhaye kwiga ugatsinda. Imana ikwimuriye umutima. akira kwiga nzima. Akira kwiga Bibiliya. Amina. Yesu abane nawe. Kandi usome ibyanditse muri Luka 3:1. Ngo nuko Amina. Haranditswe ngo nuko tuhuye nawe mugabo imitima yacu ikumvira keke. Hari abaje kuiteka, hari abaje mu icyumba cy'amasengesho akisiga. Ako vuga ati ngo umutima wanjye ugiye guca. Vuga ngo umutima wanjye ugiye kuboha. Hari uwaje burayi. Haleluya. Vuga ati ngiye kurya. Vuga ati ngiye kurya. Hari umaze iminsi ari gushaka pere. Vuga ati Imana irayimpaye. Wa mukobwa umaze iminsi uri kwiga ukaba uwanyuma. Vuga ati noneho Imana none impaye ubwenge. Amina. Mutazatsindwa ugasanga birageze. Ugasanga Daforoza. Kwiva moto Imana waritewe n'iki? nabuze umugabo none se nayo ntabwo biri kubera.
uzakomeza kuba iwacu yimbwirira rwose ni umugabo irambwiye ngo umva ngo reka kwiheba si wowe wishize kwiyisi iwange yirambwiye ngo uru rugendo warufashe ko kushikigera ruhagarike kuko uzahuramo n'impanuka kandi hari umugenzi wawe ufite ikibazo ngafite indemaranye imyaka ese Dina kumubwira akazaza gasi gabanya agasuzuguro kuko sitacunze nabo yagucukugura gabanya gutereta cyane musore we gabanya gutereta kuko ejo baraze baguha uburozi amina umwuka arambuye ngo mwese mwize mu mitima yanyu tuzabaruke hano ngaha mwese mwera amina urukuja gutereta barabiri ntabwo uri umuntu uri gusengana nawe mwazaje muri imbere ntabwo imana yakubwiye ko yaravuze ngo ntimuzaje kure ngo musige abo muri kumwe nabo kuko ntabwo uri kumva ubwo ni njyewe mugore wawe amina ngo reka dusenge imana turangize iteraniro ryacu tuzange isoko ruta data twese uri mu ijuru twagushima kuko wabanye natwe waranye natwe muri aka kanya katambutse none turakwiragije kugira ngo ngere ubane natwe tugiye gutaha Uwiteka Mana Nyiringabo utwongera imbaraga kandi uduhe kwihangana kandi uduhe gukira mu izina rya Yesu amen data twese uri mu ijuru rero manukira kubikora kuko uri Imana manukiye guteka kuko ishobora byose ibyo musabye nize kuko uri Imana ibyo musabye nize mu izina rya Yesu Kristo umwana w'umwami Yesu none wamubwira uyu wamubwira kumana umva inyongezo y'amasengesho wa musore bwira ko ari njyewe ninjye mugore w'Imana niko yakubwiye ngazazanire mubwira ko uyu nguyu ni njyewe kubivuga ture ko zaje ntuzarenge kuri daforoza kuko daforoza niwo mugisha wawe mukozi w'Imana rendi kukubaza nanje se ngaho nyumva nese nandiye ko yego mukobwa mwiza ubwo ndimo mwuka naje kumva ijambo rivuga ngo none se wari uri mu mwuka uraryumva uriya mugabo nawe nakubwiye ngo umugabo wanje ngo uzabisengere nowe dore kandi kuzana wa mugabo nyine azagaruka none se nyine kankubwire sibyo ko nawe hari aho ugera gukabyica nese uyu muhanurira kare ngo ni umugore wawe daforoza ntago nari mutomboye none nta wanjana nuko azagaruka ntawe ugera kandi ngagenda njye kuzana wa mugore rero nyine uramugure wo ariko umugore ayitegura menshi sawa nareme anakumena rero sawa muraho Dina kwa Dina muraho yego sera uri kurya yego yego wari uryamye ni ugikora gatoya none se amakuru ni meza ariko Dina n'ubu nta gakuru k'umugabo waguteye yoda aha wa muntu wese nibura nawe waramubanye n'uyigutera ubu se nkanje noneho ko ndinze kurindagirira mu rugo none se Dina umeze Shanaho nyine uzabyara byarira Shananje ndategereje narahebye kandi ndakubwiraga ni wumve ubu se tugiye tukaja kuri wa munyamasengesho usukuneje agiye ejo twagize ibihe byiza by the way ejo muri wagiye gusenga se narasende numva ndafashijwe arakanura ngitani naye umugabo mba hari n'umusore wari wahataraniye agira inkuru mwiza cawe mbagari yari kubyanga ariko igitutu c'Imana umwuka w'Imana uzamwotsa izaragira ndafura tugiye akabarancitse ni umugabo mwiza ariko mbabwire sura kumva igitangaza cakoretse ko yamaye umugabo nzabyemera ariko mbanye umugabo ni mwiza baretse uzamubona uwo mugabo sinawe waramubonye kandi yari ahari ayo ni amateka umva nyine mubwire ukuntu ibintu bimeze uwo mugabo usenga nagiye kumva numva yijugunye mu mwuka ngo daforoza nkaziranye ngo n'umugore utwite zaza mujane agusengera gukora ryari njyewe igitaraganya hari n'igihe wahita unahabyarira ahubwo ni rero wamubwiye ko indege zawe ku mana bakubwira njyewe ni Imana yabimubwiye yuzuye umwuka ngiye kumva numva ubuze daforoza ngira ngo aravuze ngo ubukwe bwiza ngo burimo imodoka ngiye kumva numva aravuze ngo ngaziranye ngo n'umugore utwite mana ndavuga se noneho imenyeje ko Inda yanjye simaze umwaka n'amezi 5 ngo barakugizinze uzazira kuyisenga
gutegura hari n'igihe wavuna habyaye wavubyaye nyabaso byaye ejo nyine yambwiye ngo nzakujane ejo nzakujane ejo mperekeza ahubwo dutahe ejo mu gitondo uhita witegure ejo mu akira ngiye kurara nawe hari n'igihe wahita ubona n'undi mugabo nubwo we yaguteye inda akakwanga akakwihangana yarabaza amaguru hanze niyo nabyara umva iyo abantu bari gusenga imana baha abagabo byinshi urakoze kuza kundeba baya Dina ibuno ryaje mani umugabo w'iboga ari mwiza udahuye n'irambwa yawe yaguteye gukuma yewe bentu zibagirwi igihe nakizwaga ngo Yesu yinjiraga muri nge ramboye ndamuririmbira zaburi nyinshi mu mutima wanjye aleluya nigitangaza ndaririmba ibitangaza nigitangaza ko nawagakiza ku buntu nigitangaza sinagura ukumva amajwi ye ye munyabyaha nawagakiza mu magana menshi y'abanyabyaha naranyizemo uraho uyu yitwa Dina uyu niwe Dina niwe Dina wa wundi utwite wa wundi wari wahanuye namubwiye ngo arava hano abyaye byara mu izina rya Yesu si Imana kibara twihereye n'imbaraga zayo musengere pe uraho nawe wa mugabo nawe yari yagaruka ejo bundi yarantelefone arambwira ngo azaza kuwa gatandatu nanjye nzaza ariko yemwe dore nguyu ureba namwe muragerageje murazinduka musanze nta bandi bawe bahagera twaraje amaguru hanze sibo twareka kuzinduka Imana niyo ndawa n'ikigabo cye cyaramwanze ahubwo nawe uzamurangira umugabo reka kubivuga ariko Imana irabimwiyerekera akabeho se akabeho nta kibazo amena rero iyo tugiye gusenga tubanza twaza mu ishengesho kugira imbaraga z'ijuru zikinguke amina zenguruka ubu ari kwereka ibintu byawe mukanya amina nkuko byanditswe rero ngatane umwe babiri batatu ngo Imana ibiri kumwe natwe kanzamura isengesho dusenge nuko dukomeza amina data twese uri mu ijuru uri Imana ikaba uri kubigenza uri Imana yumva gusenga uri Imana ireba ibibazo ukabibohora uri Imana uri igitangaza wagera ku bantu bose bananijwe n'umubiri ukamanuka ukakora iby'ubutwari amina none data twese uri mu ijuru rero ndaguhama kugira uzubane natwe ndaguhama kugira uturengere ndaguhama kugira uzubikore ndaguhama kugira uzukore imbaraga ndaguhama kugira uzukore ubutwari nurangiza uzenguruke ukagira ngo ari gusenga agiye guhita kubwira ngo umugabo wawe Yesu karabimbira reba ari gutugira kandi urongeje uraza uravuga ngo uzaba unsonze wese azahaga uzaba nkeneye uyu mugore yaje ngo umusengere werekwe ibintu nuwo Dina ashaka yaramutaye wowe umaze iminsi wivovota ariko ngo ntabwo ari wowe ugomba kwikemura ibibazo amubwira ko n'umugabo yamutaye ibintu byose Dina Uwiteka avuganye nawe nakumenye ukiri urusoro nanjye njye usize iherezo ku buzima bwawe nanjye njye usize iherezo ku inda yawe mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu garura umugabo w'uyu mudamu garura umugabo w'uyu mudamu fungura imyanya yo mu nda igitangaza haleluya ngo ntuzongere kwivovotera Imana kandi daforo karame kubona uwo mugabo aje yewe Dina umugabo wawe yaje twazanye gusenga
Yesu ukuntu bari kukubwira ngo ni umugabo uzadusenge Inda amena ayako kugira ngo usenge ngomba kukujyana mu cyumba amena pastor narangiza nkagusengera kabaho narangiza nkagusengera ikongera ikajya ku ese ko niko nubikure wihebye amena nageze aho nagezeyo mana ugati nageze aho bikebuye nageze aho bikirira daforosa uramusengera mu cyumba ntabwo nagusengera musengeraga no mu byumba se wumvise ko yatangiye kwereka ibintu byawe mana yanjye ja mu nzu ahubwo agiye kuza gusengera urahita ubyara by'amasengesho biba bimeze gutya ja aho ngaho nicare hano agiye kwagusanga arasengaga ibintu byawe byose arabireba kandi mutegereze nanjye ariko agira ndebere wa mugabo kari kukurebera wenyine uri Imana y'amahoro namwinjije uri mana pe uri mana Yesu uri Imana alatiza farata umva mpobera niwumva umwuka umbwira ngo mpoza hiyo nda yawe ibyo nanze yo kubikubwira ku karubanda ariko nta mugore ugeze hano atwite ugenda agatampaye utaguhaye iki nyine umva ukuntu bimeze uwo mugisha guhaga kuri njyewe gasita mara kujyamana nawe pastor oya amaturo nzayazana nta kibazo rwose n'ubu nuko abantu ngo nawe amaturo nzayaguha ngumva ngutampaye ngo nyine nta maturo nazaye nyine umva ariko umva ngutampaye ntabwo wazapfubya zose ntaguhaye iki nzayazana amaturo naje nibagiwe tugomba kuryamana kuryama pastor kuryama tukaryamana uzi inshuro maze gukora daforoza inshuro 30 nine none se kandi pastor abanyamasengesho bararyamanaga koko nyine nukujya iyo nda yawe nyifungure kugira nyine umwana abona ko natera tugerete akupitanya ababyeyi ati ntago ibyo bintu byavamo ntago byakunda rwose niba ari nsengera njyewe ibyo kuryamana nsengera rwose byo kuryamana byo watubiwe yansengera naje ngo nsengere mbyara huri Imana nyamana wowe ushobora byose shaka kugira inda imara kuyu mugore imyaka 35 kuko ububasha wampaye bwo kugira ngo nyihambure kuko warabyanze asuzuguye itegeko washizeho n'ibyo wantegetse none Mana iyi nda rero nshaka kugira ngo ntizapfe vuba wemera kuryamana ngo nazavuye ubu ko mvuganye nawe wa mugore we ndaryamana nawe sasa ubu ko mvuganye nawe ntabwo ndyamana nawe ndeka nyine reka nitare ko tarazengera njye ntabwo mbyumva ntabwo nibi byanyu bya pastor nabo mwaranza mukatasha ntabwo ndyamana nawe ariko niko daforo nibi ngo bagwanye ntabwo ndekura ndekura ntaho nza Nata bigenzute niko wirirwa uri kuryamana n'abakozi b'Imana ariko se dina none uwo muntu ataryamanye nawe yaza none se ndinago nanje giye kundangira uwo mugabo kuba turyamanaga dina genda wemeshwe dina nawe ujure wakwemera ntabwo biri ari byo muntu akiriramo n'abakozi b'Imana pastor Imana yamuhaye umugisha wa mu bitsina se mbabarire ngo bawemeye wari uri tubyara ngira umugabo naryamanye nawe rimwe umugabo ntikazi igitaraganye ubanye umushatse barata kumuguhanurira ubonye umubonye ubwo mugabo nawe yaraje yarabyemeye mbabarira dina niba ari byo byawe bose ni nakagore n'undi muntu urya bwose uri nakagore n'inzunguraga wewe